datatorero ry'Imana ikaze imbere y'Imana ku materaniro y'uyu munsi kuko ku imbere y'Imana ndetse n'abandi bateraniye ahandi tutari kumwe ahangaha mwese Imana ibaho umugisha kandi Imana ibagire neza nubwo umugisha ukomeye cyane kandi ni igisubizo kuba tubasha kuba imbere y'Imana kuko ijambo ryayo. Ijambo ry'uyu munsi rero isezerano Imana yaduhaye nk'uko tugiye gusoma mu gitabo cyo kubara. Reka dusome umurongo wa 13 wo mu gitabo cyo kubara igice cya 34 kuko yadusomeye kuva ku murongo wa mbere kugeza kwa 15. Reka dusome ku murongo wa 13 kubara 34 ngo Mose ategeka Abisirayeli ati icyo nicyo gihugu muzaheshwaho gakondo n'ubufindo icyo Uwiteka yategetse ko gihabwa imiryango 9 n'igice kingana n'igisigaye. Imana ishimwe cyane. Ku murongo wa mbere urabona ko Uwiteka abwira Mose ati tegeka Abisirayeli uti nimugera mu gihugu cy'i Kanani icyo nicyo gihugu muzahabwaho gakondo. Imana ishimwe cyane. Hari aho tugomba kubona mbere y'igihe, niryo sezerano Imana iduhaye kandi niryo jambo dufite. Bene data rero bavandimwe, niyo mpamvu ngira ngo uyu munsi ijambo Imana iduhaye rwose ribe ijambo ritwubaka kandi ribe ijambo ritubera umuyobora ndetse n'inkomezi, ribe ijambo ritubera igipimo kandi rizatuma dutahukana intsinzi muri iki cyumweru cyose. Tumaze igihe rero kirekire tuganira ku ijambo ryo ku cyumweru rishingiye ku gitabo cyo kubara. Igitabo cyo kubara ni igitabo kidusobanurira kugira ngo tubashe gusobanukirwa abo turimo. Abisirayeli bagombaga kumenya abo bari bo mbere y'uko binjira i Kanani. Niyo mpamvu uyu munsi turi gusoza igitabo cyo kubara. Kuva ku cyumweru gitaha tuzinjira mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri, ibitabo byanditswe na Mose. Niyo mpamvu iki gitabo cyo kubara nk'uko mubyibuka tugitangira gufashwa n'iki gitabo ku cyumweru, twabonye ko Uwiteka Imana yategetse yuko abarengeje imyaka 20 ubwo Abisirayeli bari mu rugendo bagenda berekeza i Kanani ko babarwa bakareba umubare wabo. Icyo gihe twabonye ko barengaga gatoya 600,000 barengeje imyaka 20 kandi bashobora kujya ku rugamba. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu rero iki gitabo cyo kubara tumazemo igihe kidusobanurira kugira ngo tumenye abo turi bo, tumenye ko turi abana b'Imana. Noneho nitumara kumenya abo turi bo, ahangaha turabona nk'uko tubisomye hari ingabano, hari imbago bagombaga guhabwa bageze hehe i Kanani. Niyo mpamvu rero mbere y'uko gato bambuka Yorodani bagombaga gusobanukirwa gakondo yabo, bagombaga kumenya imbago zaho bagomba kuzaba bari iburasirazuba, iburengerazuba, mu majyaruguru ndetse no mu majyepfo. Ni ngombwa cyane rero gusobanukirwa ko Imana yacu ni Imana y'umuteguro kandi mwiza, ni Imana itarobanura ku butoni, ni Imana ikugenera umugisha wawe kandi ni Imana ikugenera ibisubizo mbere y'igihe. Imana ishimwe cyane. Ikibabaje muri aba 600,000 hafi bose nubwo babaruwe ko bazinjira i Kanani, ariko kuko batabashije kubona mbere y'igihe, kuko batabashije kubona Kanani ngo bayibone mbere y'igihe, abenshi muri bo basigaye mu butayu, abenshi muri bo baguye mu butayu. Kubw'ibyo ndagusengera Imana mu izina rya Yesu kugira ngo uyu munsi Imana iguha amaso ku buryo ubasha kureba mbere y'igihe, ubasha kubona umugabane wawe mbere y'igihe, ubasha kubona Imana ishaka kugutuza mbere y'igihe. Ibyo bigatuma ubasha kwizera. Imana ishimwe cyane. Igitabo cyo gutegeka kwa kabiri rero tuzatangira ku cyumweru gitaha, nacyo ni igitabo kiri mu ijambo ry'Imana, kandi iyo tugendeye mu ijambo ry'Imana ntabwo duterwa ubwoba na Yorodani, ndetse nta nubwo dutinya iby'inkuta za Yeriko, ntabwo dutinya iby'ingabo z'Abanaki ndetse n'Abamaleki. Kubera iki? Kuko ijambo ry'Imana ni inkomezi kandi niyo ntwaro. Niyo mpamvu Yosuwa Imana yamubwiye tumva rero nkubwire ibanga uzakoresha mu kugenda gukora umurimo uhamagarirwa, nuko uzatekereza ku ijambo ku manywa na nijoro. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi ku manywa na nijoro, ijambo. Haleluya. Umunyezaburi yaravuze ati ijambo ryawe ni itabaza ry'ibirenge byanjye, ni umucyo umurikira inzira zanjye.
Zaburi 119 umurongo w'105. Niyo mpamvu rero uyu munsi dusobanukirwe ko hari aho tugomba kubona mbere y'igihe kugira ngo tugire kwizera, maze tuhakurure tuhazane uyu munsi, tubone umugabane wacu, maze tubone buryo ki Imana ishaka ko tugenda urwo rugendo rwo kwizera rw'i Kanani. Reka mbabwire rero ngo Imana ishimwe cyane kuko yabanye natwe, kandi reka tuvuge ngo hari igihe hari n'abantu bari kunyura mu bibazo. Abisirayeli nabo baciye mu ngorane, baciye mu bibazo koko, ubwo bari muri Egiputa, ndetse bakoreshejwe iby'agahato, ndetse bagakubitwa bazira ubusa, ibyo bakoreye ntibahembwe, ndetse n'ibyo bafitiye uburenganzira ntibabihabwe. Abisirayeli banyuze mu bibazo, bityo rero nubwo basohotse wa munsi wa Pasika, wa munsi basangiye umwana w'intama udafite inenge n'umutima udasembuye, bwacya bagasohoka, kandi bagasohoka bafite impano nyinshi cyane kandi z'agaciro, ariko n'ubundi basohotse bafite ya kamere yo kwiganyira, ya kamere yo kwivovota. Basohotse nyine ari uko bameze, bagenda urugendo rwo mu butayu, ku buryo byashobokaga yuko niyo babonaga ibyiza Imana ibakoreye, n'ubundi byabateraga kwivovota. Birababaje cyane, nubwo babonaga ibyiza, ariko za ngeso, bya bindi bamenyereye na kwa guhahamuka kubw'ubuzima bwo muri Egiputa, ntabwo bamenyaga ko hari icyo Uwiteka Imana yakoze. Kubw'ibyo rero nitunyura no mu bikomeye, nyaboneka tujye tumenya ngo hari icyo Imana iri gukora. Turaza kubona ko mu rugendo rwo mu butayu hari ibyo Imana yari kubakorera, kandi byiza bifite umumaro, ndetse Imana itugire neza, iturinde kwiganyira, iturinde kwivovota, kuko kwiganyira ni ikibazo gikomeye cyane. Muri Yobu igice cya 5 igice cya 3 umurongo wa 25, ngo icyo natinyaga nicyo cyangezeho, ngo kandi icyanteraga ubwoba nicyo cyanjeho. Uwo ni Yobu. Icyo yatinyaga cyamugezeho, kandi cyamuteraga ubwoba nicyo cyamujeho. Niyo mpamvu rero kwiganyira uyu munsi dutekereza kandi dushaka amaso yo kubona mbere y'igihe by'Imana iri kudutegurira. Mureke tuve mu kwiganyira, kandi twe kwivovota kubw'impamvu izo arizo zose. Muri Petero wa mbere igice cya 5 umurongo wa 7, Uwiteka Imana iraduha isezerano ryo kutiganyira, ngo ahubwo muyikoreze amaganya yanyu yose, kuko yita kuri mwebwe. Bene data bavandimwe, mureke twikoreze amaganya yacu yose, twe kugirana make dusigarana. Umwami Yesu nanone muri Matayo aratubwira ngo mwese abarushye n'abaremerewe, nimuze munsange ndabaruhura. Muze munsange. Umwami Yesu Kristo araruhura. Imana ishimwe cyane. Ubwo numvaga amashimwe ya bene data uyu munsi, ubwo mwashimaga Imana, nanezerewe cyane. Kuko nabonye ko umwami Yesu araruhura koko. Umwami Yesu arakiza, agakiza umwami Yesu atanga ntago agerekaho ibindi. Nagakiza ni ubugingo bw'iteka, ni ubugingo bw'umunezero, maze ukagira umunezero kuko uri kumwe n'Imana. Nanezerewe rero kubwo iby'Imana ikora, kandi Imana ibagirire neza, ndetse n'abandi bateraniye ahandi. Ndabizi neza ko amashimwe y'iby'Imana ikora. Umwami Yesu yaravuze ati ndakora na data arakora. Kubw'ibyo rero reka tuvuge ngo mu butayu hari ibyo Uwiteka Imana yari iri gukora, yari iri kubakorera. Kuko yagira ngo basobanukirwe yuko ari abana b'Imana. Ntabwo ari ibyo gusa, basobanukirwa ko abana b'Imana bafite ubutware. Ushobora gusenga mu izina rya Yesu ukabona ibisubizo. Ubwo ni ubutware bw'abana b'Imana. Yesu Kristo yavuze ati mbahaye ubutware, nuko mugende, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose. Nuvuga ngo n'uyu munsi umwami Yesu Kristo ari kumwe nawe, n'ejo azabana nawe. Imana ishimwe cyane. Iryo ni ibanga rikomeye cyane, kandi n'urigendana byanze bikunze uzatahukana intsinzi. Kubw'ibyo rero Imana icyatumye yemera ko batinda hariya mu butayu, yagira ngo basobanukirwe ko burya bishoboka ko ahantu hose waba uri umwana w'Imana, Imana yagutunga, Imana yakubeshaho. Ahantu hose waba uri kunyura, urwo rugendo uko rwaba rumeze, imisozi yaba ikuri imbere, inyanja itukura yaba iri imbere yawe, ingabo zaba zikugabyeho igitero, Imana yagutunga kandi yakurinda. Ibyo ni isomo rikomeye bagombaga kwiga mbere yuko bambuka bakinjira i Kanani. Imana ishimwe cyane rero, kandi Imana yabwa icyubahiro. Reka nkubwire ngo niyo wakwibaza uti ese ingorane ziri imbere, ariko icyangombwa Yorodani ntabwo izagutangira, ntabwo inkuta za Yeriko zizakubuza gutangira, igihe cyose uzaba uri mu ijambo ry'Imana kandi uri mu mugambi w'Imana. Reka nkubwire rero ngo uyu munsi muri iki cyumweru hari ibibazo bitatu ngusaba kugira ngo ujye wibaza, kandi nubyibaza uzatahukana intsinzi ndetse umugisha
umugisha w'Imana uzomatana nawe. Ikibazo cya mbere jya wibaza uti umugambi ntakuka w'Imana ni uwuhe? Umugambi wawe Mana ni uwuhe? Nubyuka mu gitondo ubaza Imana umugambi wawe ni uwuhe, icyo ushakaho ni iki? Haleluya. Uzatahuka n'insinzi kuko ibyo bizatuma uyoborwa n'Umwuka Wera, kandi abayoborwa n'Umwuka nibo bana b'Imana. Kubw'ibyo icyo kibazo kubaza Imana uti umugambi wawe ni uwuhe, kuko Imana ifite umugambi. Ijambo ryayo riravuga ngo erega Imana izi ibyo yibwira izabagirira. Izi migambi yibwira kubagirira ni ibyiza, ntabwo ari ibibi, kugira ngo ibarememo umutima w'ibyo muzabona ejo hazaza, w'ibyo muzabona hanyuma. Kubw'ibyo rero umugambi wawe Mana ni uwuhe? Ni ukuri reka nkubwire ngo Farawo ntabwo yari azi umugambi w'Imana, niyo mpamvu yakomeje kurashya imigeri akanga ko Abisirayeli bagenda. Kuko atarazi umugambi w'Imana. Kutamenya umugambi w'Imana ni akaga gakomeye cyane. Reka nkubwire ngo n'abari bivovotaga bagakomeza kwiganyira, kandi kwiganyira bikinguriye imiryango Satani kugira ngo akugabeho ibitero, ariko abo bose ntabwo babujije umugambi w'Imana. Imana ishimwe cyane. Ibyo byose ntibishobora kuburizamo umugambi w'Imana. Umutontomo w'intare cyangwa uko bimeze kose ntabwo bishobora kuburizamo umugambi w'Imana. Kubw'ibyo buri munsi ujye wibaza utese Mana umugambi wawe ni uwuhe? Umugambi w'Imana wari ukubaha ingabano mu gihugu cy'Abisirayeli hariya i Kanani, aho bazahabwa, aho bazakatirwa. Buri wese mu midugudu yose, buri wese yagombaga kwinjira azi aho azatura, kandi azi n'abazamugabanya n'abazamuyobora. Ni ngombwa cyane. Ubu turasengera ivugabutumwa ry'isi yose, ivugabutumwa ry'ibihugu 237. Reka nkubwire ngo bya bihugu byemewe na Loni na bya bihugu bitemewe byose turabisengera. Reka nkubwire ngo dusengera ivugabutumwa ry'imirenge 416 kugira ngo aho hose ubutumwa bwiza ijambo ry'Imana ribashe kugeramo, kandi Imana ishimwe cyane. Kubw'ibyo rero nubaza umugambi w'Imana, Imana izakwereka aho igushaka kandi izagukoresha. Imana ishimwe cyane. Ikibazo cya kabiri rero tugomba kwibaza muri iki cyumweru ni ukubaza Imana umuteguro wayo. Umuteguro wawe Mana, umuteguro ntakuka ni uwuhe? Ni ngombwa cyane, kuko umuteguro w'Imana ntabwo kwari ukugira ngo uru rubyaro rwavukiye mu butayu ndetse n'abandi bizera barimo Kalebu na Yosuwa, ntabwo umuteguro wayo kwari ukwitura muri Yorodani ngo birangire, ahubwo Imana yari ifite umuteguro kuri Yorodani kugira ngo Yorodani nayo icikemo kabiri batambuke. Imana yari ifite umuteguro ndetse ku Bamaleki bagabye igitero ku Bisirayeli, maze Imana yari yamaze gushyiraho umuteguro, maze imvura y'amabuye iraza ikajya ibituraho, maze nuko ngo abizera Imana banesha batarwanye. Ntabwo Yosuwa yigeze arwana n'Abamaleki, ahubwo Imana yamanuye imvura. Ndibaza nitugera mu ijuru hari ikibazo tuzajya dusobanuza. Ese iyo mvura, ayo mabuye yamanukaga gute? Ese kukiyituraga ku Bamaleki gusa ariko ntiyiture ku Bisirayeli? Umuteguro w'Imana, umuteguro wa Imana nuwe ko nduzi hari Yorodani ndeba imbere yanjye. Ibyo rero bizagukomeza kandi uzatahukana intsinzi muri iki cyumweru. Ngwesheje umugisha mu izina rya Yesu kugira ngo buri munsi ikibazo cy'umuteguro w'Imana Imana ijye kwereka kandi igusobanurire. Imana yacu ni Imana ya gahunda, ntabwo ari Imana y'umufurungano. Niyo mpamvu bagombaga kubona i Kanani bataragerayo, bakahabona mbere y'igihe, bagasobanukirwa ko bazatura iburengerazuba, iburasirazuba, mu majyaruguru, mu majyepfo. Kubera ko Imana yacu ni Imana ya gahunda, ni Imana itarobanura ku butoni, ni Imana itabera. Niyo mpamvu abari benshi muri abo Bisirayeli bahabwaga ahanini, abari baringaniye bagahabwa aharinganiye. Kubera kuko Imana yacu ni Imana isobanukiwe kandi ni Imana itanga ibyiza. Ikibazo cya gatatu nanone uzibaza nihuse, uzabaze Imana muri iki cyumweru guhera uyu munsi, intego yawe Imana ntakuka ni iyihe? Intego y'Imana ntakuka ni ngombwa kumenya ngo Imana imanukiye gutabara ubwoko bwabo bwari muri Egiputa. Intego yayo ntakuka ni ukubinjiza i Kanani. Intego ntakuka y'Imana ntabwo ari ugukizwa ngo birangiriraho, ahubwo Imana irashaka ngo uzamuke ugere ku kigero cy'umwigishwa, igukoresha ivugabutumwa ndetse na misiyo. Ngiyo intego ntakuka y'Imana, ni ukwinjira i Kanani. Yosuwa na Kalebu n'abandi bake ba Etiro, Barahabu n'abandi, abo basobanukiwe intego ntakuka y'Imana. Iyo usobanukiwe intego ntakuka y'Imana ntabwo wisanga wivovota, ntabwo wisanga wiganyira.
haleluya. Ntabwo wisanga wiganyira, ntabwo wisanga wivovota kubera intego ntakuka y'Imana. Iyo ni ikibazo cya gatatu. Ikibazo cya mbere, umugambi w'Imana ni uwuhe? Umuteguro wawe Mana ni uwuhe? Intego yawe Mana ni iyihe? Intego y'Imana ni ukugira ngo abantu bakizwe bamenye ukuri, ni ukugira ngo abantu bave mu byaha, ni ukugira ngo Imana igukoreshe ukize bene wanyu, ukize abaturanyi, ukize inshuti zawe. Iyo ni intego ntakuka y'Imana. Imana iguhe umugisha kandi Imana ikugiriye neza. Mu gusoza ijambo ry'uyu munsi, ndagira ngo wibuke ko ijambo ry'Imana rirasobanutse neza. Bivuze rero ko igihe cyose ugendera mu mugambi w'Imana ntawabasha kuguhagarika. Farawo ntabwo yahagaritse Abisirayeli, inyanja itukura ntabwo yahagaritse Abisirayeli, ubutayu ntabwo bwahagaritse Abisirayeli, Yorodani ntabwo yahagaritse Abisirayeli, inkuta za Yeriko ntizabujije Abisirayeli gukomeza, Abamaleki n'imisozi ihanamye y'Abanaki ntabwo byatangiriye Abisirayeli. Ijambo ry'Imana ni ukuri, nuryikomezaho byanze bikunze uratabarwa. Icyo usabwa gusa ni ukwirinda kwimura imbago numara kugera i Kanani. Hari imbago zo mu buryo bwinshi abantu bagerageza kwimura, kirazira, ntabwo byemewe. Hari imbago zo mu buryo bw'umwuka. Icyo ijambo ry'Imana rikubwira ngo nyabuneka ntugikore, ntukajye ugikora, ntukajye wimura imbago zo mu buryo bwa sosiyete mu muryango. Niba hari ikibujijwe nyine kirabujijwe kubera umuteguro no gushaka kw'Imana. Niyo mpamvu Imana muri ibi bitabo turi gufashwa nabyo byanditswe na Mose bitwereka buryo ki Imana ishaka ko tugenda kugira ngo twere imbuto, kandi twere imbuto nyinshi ndetse imbuto zihoraho. Kubw'ibyo rero ni ngombwa cyane kuyoborwa n'umwuka nk'abana b'Imana, kandi nyabuneka uzemere kuyoborwa n'Imana kandi uzaturize mu bisubizo Imana yiteguye kuguha, maze ubashe kugira amaso areba akabona mbere y'igihe ko hari umugambi w'icyo Imana ishaka kugukoresha kubw'icyo gihugu urimo, kubw'iyo ntara urimo, kubw'ako karere, muri uwo murenge, kuri uwo mugabane aho Imana igushyize uyu munsi. Igufiteho umugambi mwiza kandi ishaka kugukoresha. Imana ishimwe cyane rero, kuko ni Imana igira neza kandi ni Imana y'umuteguro mwiza. Dusenga Imana. Uwiteka Mana, mu izina rya Yesu, ushimwe uhimbazwe, uhabwe icyubahiro. Uruwera kandi wakiranuka, waduhaye ijambo ryawe hano mu gitabo cyo kubara, kandi twabonye ko wahagurukije Abisirayeli, ubana nabo, ugendana nabo, kandi ubinjiza i Kanani. Shimwa rero Mwami Imana ko hari ibyiza uri gutegurira abakundwa bawe, bene data ndetse n'itorero muri rusange, abari hafi n'abari kure Mana. Kubw'ibyo udushoboze kugira ngo tufate kwizera, kandi twe gutinya ibihagarara imbere mu rugendo, twe gutinya ibimeze nka Yorodani, ahubwo tumenye ko wa Mana we udahinduka, wagendanye n'Abisirayeli, ushaka kugendana natwe uyu munsi. Habwa icyubahiro Mana nzima, Mana nziza, kuko wumvise gusenga kandi wamaje gusubiza. Were none ukayiteka ryose mu izina rya Yesu Kristo, Umwami n'Umukiza wacu. Amen.